uyu mwana ni nk'ibiki byamutwitse nta mugozi ko mbona hahiye cyane hose yari yahiye kugera ku maso. Aho ngaho ni aho babaze ijosi rya Cyizere rifatanye gutya. hanyuma ukaba umaze igihe kingana iki? Umaze igihe kingana iki urwaye? amezi 9. Urwaye? Amezi 9. amezi 9 urwaye. None muri ayo mezi 9 muri makeya ubashije kuba ubayeho gute mu buzima busanzwe? Mu buzima busanzwe imibereho iragoye, haba ari ukurya, kubona amata y'umwana n'ibintu bigoye. None ubu wabasha konsa ko ndeba bitoroshye? Konsa ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka? Umwana nabanje kumwonsa amashereka kugira ngo ace mu moko, ubwo agaca ku ruhande. Agaca ku ruhande rw'imoko? Ntabwo bishoboka rero. None uyu mwana wamubyaye warahiye cyangwa ni ukugira ngo abadukurikiye babashe kumva uburyo bimeze? Namubyaye narahiye. Wabashije kunumva bajya bavuga ngo kumanura umwuka ntabwo byoroshye, ese wamubyaye ute? Ese ntabwo byoroshye, nta nubwo nari kubishobora. barambaza. Yo ihangane. Mbo cyokora bamajije kukubaga umwana avamo ari muzima, kuba wamara kumubyara cyangwa se bamaze kumugukuramo ntabwo nzi uko babyita, bamaze kumuguteruramo wigeze umwonsa? Ntabwo ni ukuvuga ngo kuva icyo gihe ntabwo aronka? Kuva icyo gihe ntabwo aronka kuko tumushyizeho nyine biranga, amashereka agaca ku ruhande. Yakonka yakurura mu muka kugira ngo aze amashereka hakaza amaraso, kumva ko ibisebe birimo imbere. Tuhitamo nyine kumuvanaho, none se tumushyira ku mata. tuje nyine tubatunguye nk'uko twari tuje gufata umwanya kugira ngo tunasenge, ariko se muri makeya umutware wawe ariho? Tubona ari uri wenyine n'abandi babyeyi? Ariho. Wakora iki mu buzima busanzwe? Ubu abasha kuba yakora iki? Ni ibintu turaka dusanzwe, iyo yabonye ikiyede icyo akora nyine, nta kindi, nta kandi kazi. Ubu se muri iyi minsi urumva ni igihe kirekire umaze, mbese muri makeya ninde ukurwaje ubu ngubu? Ni mama wanjye turi kumwe. Ubu ni ukuvuga ngo muri iyi nzu ingana gutya, ingana ni mbona y'icyumba na salo, mana ntabwo byoroshye, mbona cyo mbese nabwo bitoroshye, ubu niho mubana? Niho tubana. Ya mana yanjye ntabwo byoroshye, ni urugamba, ariko muri makeya hano se uyu mumama uri iruhande rwawe, mbo tureba mama wowe witwa nde? Nitwa Mukashyaka Esperance. None ko mbona nsanze wicaye ahangaha ni waje kubasura cyangwa? Ahangaha ni mu rugo rwacu, dufite inzu tubamo, iyi ni iyacu. Bakiri bazima bakihagera baravuze ati reka tubemo, ati tuzajya tubishyura. Nibwo bahise bashya rero, bamaze amezi 10 barabuze ubwishyu. Turavuga tutugo turi abanyarwanda tuzihangana, ariko Imana yashobora kuzabyikorera yonyine.
ndumva ni inzira ndende kuko n'ubu urabona ko ntago twavuga ngo abashije kuba ari buhita akira, kandi nta nubwo muracyafite akazi gakomeye. Ese muracyakomeje kwihangana, ntimuzagira ngo mucike intege? tuzaba twihanganye turinde icyo Yesu yazakora, kuko byaraduteye ubwoba cyane tuvuga tuti ibi ni ibiki bibaye. Tubaye twihanganye rero kubera yuko Imana iracyari ku ngoma iri gukora. Wowe udukurikiranye aho uri hose mu gihugu cy'u Rwanda, hanze yaho, unzi neza yuko ufite umutima w'urukundo, umutima utabara, umutima w'impuhwe. Ibi wabyishyiraho nawe ubwawe ugatekereza ari wowe afite akana kano kana kamaze buriya kamaze ibyumweru 2. Urumva afite akana kamaze ibyumweru 2, waje kukabona karyamye iruhande rwe. Mu kanya ndaza ngakwereke, ariko tekereza nawe warabyaye, wakonsa amashereka agaca mu bisebe, mu bikomere. Urumva ntago byoroshye, ariko nzi neza yuko hamwe n'umutima w'imbabazi, hamwe n'urukundo, hamwe no gukorera umugisha, wagira icyo ukora kuri uyu muvandimwe. Urabona amaboko asa n'uzamura gakeya kugira ngo tumwereke, ari uku nguku urabona kwarahiye ahantu hose. Muri makeya ntago byoroshye, ariko tuzi neza yuko ushingiye ko Imana itabara, ushingiye nawe ibyo Imana yagukoreye, ushingiye ko wifuza ko hari n'umugisha waba ushaka kwakira, ndagira ngo muri aka kanya ugire umutima w'urukundo, ugire umutima w'impuhwe, nk'uko bano bavandimwe babacumbikiye babashije kwihangana. Muri makeya kuba uri muri salo yaho ntago ubona uko uhagarara, gusa icyo ukora cyo ufite umutima w'impuhwe wagira icyo ukora. Rero kubw'iyo mpamvu inzu babaye barimo ni iyi ngiyi, mu by'ukuri ni inzu ntoya cyane. Urabibona, mbese nawe uje no kubasura ntago wabona uburyo, mbese mu by'ukuri ni Imana, kandi nshimira n'abavandimwe babashije kuba babakoreye ubwo butabazi. Rero ku gahinja nakomeje kugenda nkubwira, dore ngaka uyu gateruye ni nyirakuru. Mu by'ukuri wumva ko batubwiye ko gafite ibyumweru 2. Gira icyo ukora rero, utange ku mata bikurikiye ko Imana yaguhaye n'umugisha Imana yaguhaye, nawe Imana izakugirira neza. None se mama, ndabona ntago byoroshye. Bambwiye ko ubu ngubu bitoroshye kuba uri mu nzu uraranamo n'umukwe, icyumba na salo n'umukobwa wawe, urumva ntago byoroshye. None wowe wamaze kumva iyi nkuru wabyifashe muti? Nuko nanjye nahise nza nyine ko navuye i Butare, iwacu ni i Butare. Barabimbwiye nyine ubwo mpita nzamuka ko nta wundi muntu ari kumurwaza, kuko rwose nari ameze byari biteye ubwoba. Baca umugani ngo nyir'umupfu niwe ujya ahanuka, kuko ibyo tubonye cyangwa se ibyo mbonye n'amaso yanjye biteye ubwoba, ariko hejuru y'ibi ngibi byose hari imbaraga z'Imana. None se ko ubu ngubu uba uri kumwe nabo, ufite n'umwana, urabona n'undi arwaye, ubuzima ubu ngubu mubayeho mute mu by'ukuri? Burakomeye cyane rwose, n'ubuzima ntabona uko navuga. None nk'ubu ngubu wagira umutima utabara, akagira umutima w'imbabazi, ese nomero yabasha kubona yagira icyo ashyiraho inkunga yo kugira ngo agurire uyu mwana umuti, cyangwa se haboneke n'ubundi bufasha bwatuma uyu ajya kwa muganga kugira ngo yivuze neza abashe gukira, ni kangahe? Zibwira abantu badukurikiye. 078 yego 64 yego 44 yego 6 yego 93